Uku kugabanuka ngo gushingiye kuko abanyarwanda baramaze gusobanukirwa no kumenya gutanga amakuru ku bafite ingengabitekerezo ya Jenoside. Nubwo byose byagabanutse ariko mu cyumweru cyo kwibuka ku nshuro ya 25 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu 1994, hirya no hino mu gihugu humvikanye ibikorwa byo gupfobya Jenoside, nubwo RIB yemeza ko atari byinshi. Uru ni urugero rumwe rwabaye mu Karere ka Nyarugenge mu Mujyi wa Kigali. Umusekirite mu isoko rya Nyarugenge yavuze amagambo akomeretsa aba baturage biganiye umunyamakuru wa Flash uko byagenze. Arambwira ati noneho niba ushaka kwitema ubwo nanjye wantema. Ubwo rero habamo icyo kintu cyo kuba batumvikanye, nicyo kintu cyateye ibi byose. Dusaba abantu bashinzwe inzego z'umutekano bakurikirana uwo muntu niba koko ibyo bintu yabivuze akabihanirwa, kandi byaba bitari nabyo ibyo nabyo twabifatira umwanzuro nk'isoko. Bagenzi bacu turiho turabakanseringa, twabashije gufunga isoko mu minota mike, turongera turi bufungure bitewe na gahunda tubona y'abantu uko byagenze. Bo dukorera mu iri soko natwe twari dufite gahunda yo kujya ku gisozi kwibuka abacu. Turahageze dusanga ngo habayeho guhungabana kwa bamwe na bamwe mu bacu nyine, gusa byatubabaje. Ngo hari umumama ukoreramo hariya, umusekirite araje aramubwira ngo namuhe intebe ye. Aramubwira ati si iyi ntebe uri kuyinyaka, umbwira nabi wambwiye neza. Arangije ngo aramubwira ngo iyi ntebe yiveho ngo ndayitemagura. Undi ngo aramubwira ati si urayitemagura uyihora iki, gusa ibyo n'iyi ntebe nawe nagutemagura. Muri ubwo buryo rero urabyumva nawe nk'umuntu ntabwo wabyakira neza. Mu kiganiro n'umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ugenzacyaha RIB Mbabazi Modeste hari ku murongo wa telefone, yatangiye atubwira uko iki cyumweru cyagenze muri rusange. Yagiye bigaragara bihaba myaka ishize ndetse n'ubu, aho wasangaga bigaragara cyane cyane mu bantu bize b'abanyabwenge, ariko ukaba ubona bigaragara mu bantu badasobanukiwe. Ndabivuga nanone nshingiye ku buryo abatangabuhamya bitabiriye gutanga ubuhamya kuri Jenoside yakozwe mu 1994. Mvuga abayikoze bo ubwabo bisobanurira ibintu uko byagiye bigenda, ibituma abiciwe ababo baruhuka kubera ko bamenye ukuri ku byabaye, ndetse n'imibiri imwe n'imwe ikagenda iboneka. Ndabivuga nanone nshingiye ku byaha byagiye bigaragara, aho ibyaha nyirizina bifatika mu bikorwa birimo nko kwangiza amatungo, kwangiza imyaka mu mirima, gutera amabuye ku nzu n'ibindi nk'ibyo byagabanutse cyane. Inzego z'igihugu zakunze gutanga ubutumwa busaba buri munyarwanda kwirinda ibikorwa byose byahembera ingengabitekerezo ya Jenoside n'amacakubiri. Izi nzego kandi zirimo na Komisiyo y'Ubumwe n'Ubwiyunge zerekana ko abanyarwanda bageze ku gipimo gishimishije biyumvamo ubunyarwanda kurusha ibindi. Ese ubundi ibikorwa by'ingengabitekerezo ya Jenoside bigaragara mu kihe cyiciro cy'abanyarwanda? Umuvugizi wa RIB Modeste Mbabazi arasubiza asobanura akurikije amadosiye yakiriwe. Ibi bigenda bigaragara mu myaka hagati ya 1933 ndetse byagaragayemo kese iri munsi y'imyaka 18. Itegeko nimero 59 rya 2018 ryo ku itariki 22 ukwezi kwa 8 2018 ryerekeranye n'icyaha cy'ingengabitekerezo ya Jenoside n'ibyaha bifitanye isano nayo, riteganya ko umuntu ukorera mu ruhame igikorwa byaba mu magambo, mu nyandiko, mu majoro cyangwa se mu bundi buryo kigaragaza imitekerereze y'imakaza cyangwa ishyigikira kurimbura abantu bose cyangwa bamwe muri bo bahuriye ku bwenegihugu, ubwoko, ibara ry'uruhu cyangwa se idini n'abakozi icyaha, yabihamijwe n'urukikwanijwe igifungo kitari munsi y'imyaka 5 ariko kitarenze imyaka 7 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 500 ariko atarenze miliyoni 1. Nitwa Alphonse Twahirwa, Flash TV, i Kigali.